Shuti bavandimwe, ndagira ngo mbibwire nge nitwa Emery Nshimiyimana, nkaba nkomoka mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi, hariya mu Bugoyi. Nge rero iwacu ni muri komine Rubavu, nkaba ngira ngo mbasangize ubuhamya bwanjye ku bijyanye n'ubwicanyi bwakozwe na FPR-INKOTANYI, bwo gukorera cyane cyane abantu batuye muri kariya gace. Ariko ubuhamya ngiye kubaha uyu munsi ni ubuhamya bugaragara mu cyemezo cyafashwe n'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda RBB mu magambo ahinnye. Ubwo bwicanyi rero RBB ikaba yarabwise ko ari jenoside yakorewe Abahutu. Nibyo koko ni jenoside yakorewe Abahutu, kuko urebye ibiranga byose, ibimenyetso cyangwa ibyaha biranga jenoside, ibyo byose birujujwe dukurikije ubushakashatsi twakoze, maze tugasanga koko ubwicanyi FPR yakoreye Abahutu ntabwo ari ubwicanyi bwakozwe gusa babarasa amasasu, ntabwo ari ubwicanyi gusa bwakozwe babakubita udufuni cyangwa babazirika utukandoyi cyangwa se babaha uburozi busanzwe muzi bwitwa ku kabyiniriro cyangwa akazina ka Dani Munyuza. Ubwo bwicanyi rero bugeze iwacu mu Bugoyi bufite inkomoko nyinshi, kuko mu mwaka w'1996 ubwo FPR Inkotanyi n'abambari bayo bafashe icyemezo nk'uko Perezida Paul Kagame abyivugira ati, twaragiye muri Congo dusenya inkambi z'impunzi, abo turasa turabarasa, abo ducyura turabacyura. Ni gutyo rero mu kwezi kukwakira na none 1996 impunzi zarashweho urufaya rw'amasasu n'amabombe, inyinshi zikwira imishashwaro mu makambi ya Congo no mu mashyamba ya Congo, izindi bazijyana bunyago bazicyura ku ngufu. Ubwo zaje rero mu kwezi kwa cumi, mu kwa cumi na kumwe no mu kwa cumi n'abiri kwa 1996 n'izindi nyinshi zarakomeje mu mashyamba, ndetse izindi ziragenda zirarongutana. Izatashye mu Rwanda rero umwaka wakurikiye wa 1997 ntabwo wabahiriye, ndetse n'abari barasigaye mu Rwanda. Ni muri urwo rwego muri 1997 mu bijyanye n'ibyo nari maze kuvuga bya jenoside yakorewe Abahutu RBB yemeje, hari ubundi buryo butandukanye n'ubwo bwo kwicisha abantu amasasu, akandoyi cyangwa agafuni cyangwa se uburozi, ni ukuvuga gukenesha umuturage ukamugeza harya abanya kujya adashobora kugira icyo abona cyo kurya, kuko wamwatse amasambu ye, kuko wamuranduriye imyaka cyangwa se waranduye burundu icyari gitunze umuryango we. Muri urwo rwego hariya mu Bugoyi, Ubugoyi ndagira ngo nibutse abantu ko bwari bugizwe na komine y'umujyi ariyo komine ya Rubavu, ukagirwa na komine ya Rwerere, komine ya Mutura, komine ya Kanama ndetse na komine ya Nyamyumba. Aho hose rero barahageze ku mategeko y'uwayoboraga Demayi ariwe Kayumba Nyamwasa, bigeze kuvuga ko hari ahantu ngo bafagiye igihumeka cyose bakice, maze niba ngombwa bazahatere itabi. Iwacu koko niko byagenze, abarokotse n'imbarwa, niyo mpamvu ari ngombwa ko tubasangiza ubuhamya kugira ngo bazadukomokaho, ndetse n'abanyarwanda muri rusange bazumve ubuhamya, maze bazabe abahamya bo kubivuga. Niyo mpamvu tugomba kubivuga. Ubwo rero habayeho muri uwo mwaka 1997 nibwo hatangiye ibyiswe intambara y'abacengezi. Ariko intambara y'abacengezi akenshi habaga ibyo bita nakwita mu rurimi rw'igifaransa za assimilation, bakagenda bagatega amamodoka cyangwa se amatagisi azamutse bakayatwika, bityo bakabyitirira ibikorwa ngo by'abacengezi, ariko babaga bafite objectif cyangwa se icyo bagamije kugira ngo babashe kwica abaturage. Nguko uko byagendaga. Ubwo rero kwaka abaturage ibyabo, kubakenesha bigambiriwe, byarakozwe no mu Bugoyi. Nuko rero ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa karindwi kwa Nyakanga nyine muri 1997,
nyuma yaho gato niho habaye assimilation bavuga ko abacengezi bateye batera ibisasu hirya no hino mu mujyi wa Gisenyi ku isoko ku kibuga cy'indege ndetse no kuri hafi ya stade umuganda hanyuma nyuma yaho rero ku matariki ya 8 ya 9 ya 10 kugeza mu mpera z'uko kwezi kwa 7 ndetse tugenda tushira ukwezi kwa 8 habaye ibintu by'agahomamunwa ubwicanyi ndengakamere ibyo nakwita mu rurimi rw'igifaransa carnage hanyuma rero FPR Inkotanyi yaje gutumiza abaturage bo mu mujyi wa Gisenyi ibategeka yuko baza bafite imipanga abaturage bibaza ikibaye kirabayobera baza guhurira muri stade umuganda watumije inama rero yari uwayuruyoboye ingabo muri ako karere akaba ari wayoboraga batayo nimero 21 akaba ari we lieutenant colonel murokori akaba yari yungirijwe na ba majoro gashayija ariko wayoboraga prefecture ya Gisenyi wari umaze gusimbura prefe wari umusivile akaba yari muhirwa Jean Baptiste akaba yari mu capitaine kuva ngo bamushyizeho kugira ngo barangize igikorwa cyo kugira ngo bice koko abaturage batababariye kuko Kayumba Nyamwasa wari uyoboye demai mu gihugu hose yari yabahaye ngo uburenganzira bwo kuvuga ngo igihuma cyose bakirase ngo bafagiye ngo ntihagire na kamwe basiga ngo niba ngombwa ngo hari abazatera ipa itabi ibyo mwarabyumvise sibwo bwa mbere nabivuga ngo rero abantu bitabiriye iyo nama bagezemo umukuru w'ingabo afata ijambo abwira yuko ngo bagiye gutema intoki kuko ngo abacengezi bazihishamo baragiye rero batugabamwo ibice bibiri turagenda bamwe baca kuri stade umuganda bazamuka baca muri sekitere ya byahi yarigize umujyi wa Gisenyi baca yarigize komine ya Rubavu nako noneho bakazazamuka bakazagira ku isoko rya Buhuru bakazazamuka bakakomeza bakagira iyo bagana muri komine ya Rwerere aho bita muri cyanza rwe ubu ngubu abandi babacisha mu mujyi wa Gisenyi baragenda banyura inyuma ya mangazini aho bita ku kabahindi bakazamuka bagera kuri abattoire yo mu Gisa bamanukiraho ngaho aho ngaho abazi ku Gisenyi baza uburyo habaga intoki nziza cyane zishishe ubwo rero abo ngabo bagombaga kugenda bakazahurira iyo ngiyo hagati batema intoki urutoki rw'umugoyi kurutema nkora ntangira ingero ari nko kwica inka z'umututsi muzi ko umututsi utunze abafite inka afite ubushyo agakama agakuramo amata akagira ate bigatunga urugo akanagurisha akaba ari umuntu w'umworozi uzwi gutema urutoki rw'umugoyi rero ni nko kumwica kabiri kuko umukuye ikucyo yakuragaho ubushobozi bwatumaga atunga urugo rwe bwatumaga yohereza umwana ku ishuri bwatumaga abaho Abagoyi ni muri cya gihe rero mwumvaga ko abenshi batangiye kurwara amavunja abana barwaye bwaki abana batagira namba hari iwacu hitwa buriya muri kariya karere ko mu majyaruguru cyane cyane ubwo iburera cyane amajyaruguru yose muri rusange niyo bitaga ngo ni grenier doublé nko kuvuga ngo Ukraine ni grenier doublé y'Uburusiya cyangwa URSS ni wacu rero mu Bugoyi ni mu karere bahitaga mu biryo twarizaga nta bwaki yabaga nta bintu byo kwifuza twagiraga ariko ugasanga umwana wo mu Bugoyi yararwaye bwaki umwana wahariya atagishobora kujya ku ishuri byaragahinda gakomeye ngo intoki turazitema rero turazitema sinakubwira ariko ikigaragara nuko ubwo baduhamagaraga mu nama nagira ngo mwibutse ko harimo abaturage bo muri komine Rwerere na Zamutura ndetse na za Kanama abenshi baba barahungiye mu mujyi wa Gisenyi kubera yuko bari baragendaga bakora iyo ratisaje yo kuvuga ngo mufagiye noneho abantu babonye bagiye guhisha gushira abenshi bahungira mu mijyi baza gushaka utuzu two gukodesha kugira ngo baramire ubuzima bwabo abandi rero ngo babishoboye bashoboye gusura muri Kongo bahunze barongera bayi impunzi bwa kabiri ariko guhungira ni nko guhungira ubwayi mu kigunda kuko guhungira ahantu hari intambara murumva nabo uko bahapfiriye bakahashirira
nguko rero uko byagenze ubwo rero dutangira gutema intoki icyo gihe muri stade nsubiye inyuma gato hari ababajije ibibazo ati se ubutwebwe tukomoka muri biriya bice bya Rwerere byazacyanzarwe n'ahandi none tukaba twarahungiye mu mujyi kandi abatwica tukaba tubazi nyakubahwa mukuru w'ingabo murumva koko ibyo tugiyemo ari abacengezi cyangwa hari ibindi bintu abo bantu bahise bavuga ngo babafate babajyana tureba ntabwo bongeye kugaruka kuko bari babajije ikibazo icyo nakwita ngo inikesho kifashe ubwo rero abo bantu bahise baburirwa irengero ubwo rero ku bwo igitutu n'igitugu cya gisirikare twagiye gutema njye nca mu bice mu gice cyagiye kinyura kuri stade umuganda kigakomeza kikajya muri sekiteri ya byahi kigakomeza ku isoko rya buhuru kikagenda kikazahinguka muri cyanzarwe ariyo Rwerere twageze iyo ngiyo rero dusanga mu mazu harimo abantu mu by'ukuri bapfuye iminuko n'ibindi usanga ari igikorwa cyari cyo kugira ngo bahishe ibyo bikorwa bibi by'ubwicanyi bari bamaze gukora intoki turazitutira turazitema ubwo abaturutse mu gisanuko natwe bazamukiye ngiyo nuko noneho bigeze tugeze ku gasozi kitwa cyanzarwe baza kuvuga ngo babonye abacengezi mu by'ukuri noneho barasa hejuru abantu bakwira imishwaro ariko icyari kigamijwe kwari kugira ngo hari ngo batumize bishemo urufaya rw'amasasu nagira ngo mbabwire ibyo nabonye uretse gutema izo ntoki hari n'umusirikare wavugaga ati zari zitangiye kwana muzitutire zose muzikureho intoki twarazitemye by'ukuri imyaka irimo yose turayirandura hanyuma niboneye bamwe mu bantu bitwaraga ibyo bavugaga mu karwigara avuga muri iki gihe ngo ngw'interahamwe z'ubundi bwoko bari bafite amajerekani ya za esansi bagenda bagera ku mazu basukaho barasa batwika nabonye aho batwika amazu birya numva bavuga ngo muri za 59 ngo batwikira abantu amazu nge iwacu mu Bwoye narabibonye aho batwika amazu barabatwika noneho ubwo rero uko kurasa hejuru bashaka kuturasa twese ngo batumare twakwiye imishwaro buri muntu akiza amagara ye nge wari wagiye mubazi muri kariya karere nakomereje muri biriya bice byo mu byahi ubwo ntitwa tubaye tugihuye n'abari bari bagiye mu gisa nge narirutse n'abo twari kumwe duhinguka muri sekiteri ya Muhira harya imbere turebana na serire ya Cyeya nayo nzabaha ubuhamya bwayo serire ya Cyeya yo muri sekiteri ya Muhira irebana n'aya mabutike abazi ku Nyundo aho wajyaga kuri Eveshe hejuru kuri diyoseze ya Nyundo naho nahingukiye ndimo nkiza amagara yanjye kuhitana n'abandi benshi nabo mu gisa nabo barirukanka ariko intoki twe twazitemye ndetse na nyuma yaho byaje gukomeza kuzitema ariko icyari kigambiriye kwari kugira ngo bahishe ubwo bwicanyi bw'abantu biciye mu mazu bari baratangiye kunuka n'ibyo n'ibindi nuko rero hanyuma tuza nyine kurangiza icyo gikorwa kuri ubwo buryo abantu bose babishe babamaze nuko rero turagenda turataha tujya kubara inkuru ku bari basigaye mu rugo uburyo igikorwa cyagenze n'uburyo twari dupfuye tuhasize ubuzima ariko abantu bararashwe ukabona abantu barimo baragwa kuko bakoze icyo ni sesimirasiyo aho abantu bavugaga ngo abacengezi baraduteye nyine abantu bakwira imishwaro barabarasagura ntiwareba kuva icyo gihe ntabwo umuturage wo muri komine izo zose nababwiye z'ubwo yiyongeye kuba umuntu muzima yarapfuye aricwa arakeneshwa bamwambura ibye muri ya gahunda rero atari yo kwica gusa ari niyo kwambura abantu ibintu byabo kubakenesha kubagira abanyakujya nayo yagiye ikurwa muri ubwo buryo bwo kurandura imyaka gutema intoki kubica mu mutwe kubica bagasigara ari banyakujya nguko uko byagenze ubwo muri uyu mwanya ubwo tudafite igihe kirekire nzagira igihe cyo kugira ngo mbahe za details zitandukanye
ariko icyo nababwira nyuma yaho muri uko kwezi kurangira kwa karindwi kwezi kwa munane kwabaye ukwezi kwa kuko bagiye bafata bayora abantu mu mujyi wa Gisenyi bayora abantu muri ayo masegitire yo mu byaro bayora abantu muri mutura muri rwerere abiwacu muri rubavu babajyana muri kashero bavu ndagira ngo mbabwire ko ku matariki ashyira impera z'ukwezi kwa karindwi n'ukwezi kwa munani kugitangira muri kasho ya komine ya Rubavu hapfiremwe abantu 95 bishwe na FPR-INKOTANYI n'abasirikare ba FPR-INKOTANYI bari barinze aho ngaho ku buryo byahise birangira nguko uko byagenze abandi nabo barapfa pe barapfa sinakubwira nuko rero niko n'abantu muri nkambi ya Mudende bagiye bapfa bakabitirira ngo ni abacengezi ariko byari ibintu biteguye abantu barapfuye barashira ubwo rero kambi ndekeyeho ubuhamya bwanjye bundi nzabubaha mu gihe kizaza buteguye kandi bunonosoye muri bwicanyi bwa mahuko ubwicanyi bwo kuri pfunda no muri za serere ya keya ubwo mu bihe bizaza nzababagezaho nagira ngo mbashimire kandi mbabwire yuko jenoside yakorewe abahutu igikomeza muri ubwo buryo bwose butandukanye murakoze mwari kumwe na Emery Nshimiyimana.